Umunsi umwe igihe Yesu yari azengurutswe n'abantu benshi, yababwiye inkuru y'umwana w'ikirara, ari nayo tugiye guhita turebaho muri aka kanya. Mbere na mbere manza ukore subscribe kuri iyi channel mu gihe ubonye video nziza, kugira n'ikindi gihe uzajya ubona izindi nziza kandi zirushijeho. Murakoze. Yesu atangira avuga ati: umunsi umwe hari umugabo witwa Tomasi, afite abana be babiri, umwe yitwa Zidane undi yitwa Firemo. Zidane twafata nka bucura kuko niwe mutoya wari urimo, yegeye imbere gatoya asanga papa we, amubwira yuko akeneye umugabane wiwe kandi akawujyana wose. Tomasi utari ufite ikintu abikoraho, cyane ko yari yabonye umwana we Zidane yari yamaramaje ngo atashaka umugabane we, yahise awumuha ubundi aragenda. Cyakoze Zidane ageze mu mujyi, amafaranga ntiyayabereye umwana mubi, yaragiye arayajya koko karahava, ubundi ndaya aho ngaho, ibiyobyabwenge aho ngaho, mitsingi sinakubwira, arayajya pe. Cyakoze nasanze inzira itabwira umugenzi. Uwo musore Zidane akimara kumara amafaranga ye yose, yisanze mu bukene bukabije, ari gusaba n'uwo yimye. Zidane yabuze epfo na ruguru, yiga umutwe wo kujya gusaba Tasiyana akazi kuko yari umukire, asaba akazi ko kuragira ingurube. Umwana inzara iragenda iramujya, yajya agenda akagwa, akajya akunda no gusangira n'ingurube ibishishwa bya bindi by'ibitoki biba byasigaye bahereza ingurube kugira ngo nazo zibirye. Zidane atangiye gukubitwa n'ubuzima bwo mu mujyi, inzara yamwishe yaramuhamije neza neza, yatangiye kwicuza impamvu bino byose yabikoze, asiyiha igitekerezo cyo guhita asubira mu rugo. Cyakoze impuhwe z'ababyeyi zihoraho, Tomasi akirabuka umwana we, imosiyo zaramufashe yumva arishimye, ahita yirukanka ajya kuyambira umwana we yishimye cyane. Zidane akimara kubona ukuntu usa mwakiriye, amarira yazenze mu maso, ahita abwira se ati: dawe, nacumuye ku Mana no kuri wowe, rwose sinkikwiye kwitwa umwana wawe ukundi. Asigaye se ntiyitaye ku byo yavuze, ahubwo yatumije abagaragu be bose bazane umwenda w'ikanzu bambike uno musore, ubundi bamukoreshereze n'ikirori kuko yari yarazimiye none yagarutse. Yesu mu ijwi rye ryiza akomeza abwira abantu bamukurikiye n'abamuteze amatwi, ababwira yuko mu gukomeza bishimye, bishimira yuko umwana wabo wari warazimiye yagarutse. Mukuru we Firemo yaje kuhagera avuye mu kazi, asanga ikirori cyarimbanyije, byaramubabaje cyane biranamurya cyane. Asigaye se arabibonye ahita aza kumureba, aramubwira ati: wa mwana we kuki ubabaye kandi umuvandimwe wawe yagarutse? Ibi ni ibintu byo kwishimirwa. Firemo ati: papa, nabakoreye igihe kirekire ariko nta na rimwe mwigeze munyishimira cyangwa munkoreshereza ikirori nk'iki ngiki. Tomasi mu buryo bwo kwihanganisha umwana we yabwiye umwana we ati: Firemo, wigira ikibazo, ibi byose uri kubona afite byose ni ibyawe. Filime nayo irangirira aho ngaho. Murakoze, ntimuzacikwe n'akandi kantu keza k'ubutaha. Merci.